Muraho mwese abankurikira aho muri hose hirya no hino ku isi yose. Muri iki kiganiro ndashaka kubaganiriza ku ijambo kwihorera. Mu minsi ishize muri kimwe mu kiganiro cyanjye nabaganirije ku byerekeye ijambo urwango. Akaba ari urwango twaba dukwiye kurwirinda, akaba ari ikintu kibi cyane. N'ubu ngubu ndashaka kubaganiriza ku byerekeye kwihorera. Kwihorera rero ni ibintu bibi cyane. Kwihorera nyine mu Kinyarwanda ngira ngo abenshi murabizi, ni ukuvuga ngo ni ugusubiza inabi, ni ugusubiza mbese ikintu kibi wakorewe nawe ugakora kimwe nkacyo, ugikorera umuntu wari wagukoreye ikintu kibi. Ibyo ngibyo nibyo bita kwihorera. Mu byerekeye rero amategeko, kwihorera ntabwo byemewe. Ubundi kwihorera bihanirwa nk'itegeko n'amategeko, kubera yuko ntabwo byemewe kwiha ubutabera, ni uburyo bwo kwiha ubutabera. Hano rero nashatse kubivuga, ikiganiro nashatse kugikora kuko mbona Abanyarwanda ubyerekeye uburyo bamwe mu Bahutu bishe Abatutsi na bamwe mu Batutsi bakica Abahutu, ubona harimo ikintu cyo kwihorera. Nkaba rero ndi gushaka uburyo abantu barekeraho, bareka kwihorera. Mubarire ahantu ndi ni mu nzira y'indege, indege ziri gutambuka, ariko mwihangane ntibiturogoye, urusaku rw'indege ntiruturogoye. Iyo rero umuntu aganiriye n'abantu bamwe bo mu Nkotanyi cyangwa se abantu bamwe mu ntore, uvuga ku byerekeye ubwicanyi bwakozwe n'Inkotanyi, akenshi bikurura impaka, ariko bikarangira hari ikintu bemeye bavuga ngo hari ngo rega ngo hari ngo abihoreye, ngo hari abihoreye. Noneho ukagira ngo kwihorera byo biremewe, ntabwo byemewe n'amategeko kandi nabyo birahanirwa. Ariko haba hari n'uburyo nyine bwo koroshya icyaha cyakozwe, kuko nanone niba harabayeho abantu barisha abantu babakoreye itsembabwoko, babishe nyine babakoreye jenoside, nawe ukaza ukica abantu nanone uri gusubiza ku byo bakoze, uri kubisubirisha mbese ubugizi bwa nabi, mbese ukora kimwe nk'ibyo bakoze, ni ukuvuga ngo nawe nyine ukoze jenoside, nyine nawe ukoze itsembabwoko. Ariko reka yenda twere gukomeza twere kujya mu mpaka za ngo turwane, ahubwo dukomeze turebe nyine ububi bwo kwihorera, ingaruka zabyo. Ni ukuvuga ngo niba abantu bakoze ibibi basubiza nyine ku bibi, ni ukuvuga ngo hari abo bantu bishwe, hari abantu babuze, batakaye, igihugu kirahombye, imiryango irahombye. Ariko kandi mbese hari byinshi bitakara. Ariko kandi nanone uwakoze icyo cyaha nawe ahorana kwicuza, nta mahoro agira. Niyo mpamvu abantu bishe abantu bo mu bwoko bw'Abahutu bahora bisobanura, ndetse bagakoresha n'urubyiruko ngo rujye kurwanya abavuga ku bwo bwicanyi. Bahora bisobanura ngo si jenoside, ngo si ibingibi, ngo si ibingibi. Ni za ngaruka nyine, ni ukuvuga ngo ingaruka ziba ziri kubageraho, kandi amaherezo igihe kizagera nabo bagire gute, babihanirwe. N'uzava hano kuri iyi si atabihaniwe, tujye twibuka yuko imbere y'Imana hari urundi rubanza, hari urubanza kandi rutabera, buri muntu wese azabazwa ibyo yakoze. Ariko noneho tunarebe nanone ibyo nyine abo mu bwoko bw'Abahutu nabo bakoze. Ibyo mu bwoko bw'Abahutu bakoze nabo bica Abatutsi muri jenoside yakorewe Abatutsi, nabyo mu bushakashatsi nakoze nasanze harimo kwihorera. Harimo kwihorera, hari ibyo wumva Abahutu bagenda bavuga ngo bakorewe n'Abatutsi ngo kuva kera. Hari ingoma z'Abatutsi zagiye zica Abahutu zikabagirira nabi, bagiye ngo bakandamizwa, akaba ariko bavuga. Noneho ngo ku buryo ngo hari n'aho ngo ibitsina by'abo mu bwoko bw'Abahutu ngo byambikwaga ku ngoma. Noneho rero haje no kuza nyine intambara. Mutekereze nk'ababyeyi boherezaga bo mu bwoko bw'Abahutu, boherezaga abana ku rugamba, bose bagashirirayo. Ibyo byose byagiye bikurura icyo nakwita kwihorera. Noneho kandi murebe ikindi navuga, haje urupfu rwa Habyarimana, nabwo abantu bajya kwica abantu bavuga ngo bari guhorera, ngo bari guhorera Habyarimana. Ndetse nibuka yuko hari inkweto zari zaradutse, zari zanditseho ngo DH, bazita ngo "Duhorere Habyarimana". Izo nkweto niba mubyibuka. Ubwo rero nabyo urebye ingaruka abantu bakoze ubwicanyi, ukuntu ingaruka zabagezeho, abantu bamwe bagafungwa, nabyo ni byinshi cyane. Ubwo rero niyo mpamvu kandi nta mahoro ari mu kwihorera rwose, ntabwo kwihorera ari umuti. Niyo mpamvu rero kugira ngo amahoro agaruke ni uko abantu bagira gute? Bareka kujya bihorera ku bandi. Murakoze cyane, ikiganiro cyanjye ngirangirije hano, tuzakomeza ubutaha.